iyo moto bayitwaraga wahitaga uyizinga inzuki zikayizingiraho. Iyi ni moto rero bari batwaye, inzuki zihita ziyizingiraho. Iyo washakaga guhita uzinga moto rero waragendaga ugafata igiti bita umuguruka, ugafata n'ikindi giti bita umuhanga, ugafata n'ikindi giti bita umuzinga mfizi. Ibyo biti byose wafataga ifu yabyo ukabivanga n'akantu kavuye kuri moto. Iyo moto batwaye wenda warasigaranye nk'akantu k'agahoni, agatara cyangwa se akantu k'akuma kavuye kuri iyo moto, wafataga ako kuma kavuye kuri iyo moto ukakavanga n'iyo miti nkubwiye, ukabifata ukagenda ukabinaga, ukagenda ukabishyira ahantu inzuki ziba, ukabishyira mu mutiba w'inzuki, ukavuga uti uyu ni umuguruka, mwanzuki mwe muguruke mujye kunshakira moto, uyu ni umuhanga muyihangare iyo moto, uyu ni umuzinga mfizi muyizingira aho igeze ihita ihagarara. Ibyo bintu byose ukabifata, yaba ari uwo muti, yaba ari n'ako kantu kavuye kuri moto, ukabinaga mu mutiba w'inzuki, inzuki zikagenda zikakuzingira iyi moto. Iyi moto rero ureba hano bari bayitwaye, bari bayibye. Iyi moto bari bayibye aho yari igeze inanirwa kugenda, inzuki ziyizingiraho ku buryo moto itavaga aho yari iri. Rero ni ukuvuga ngo iyo bakwibye moto ukoresha inzuki. Inzuki rero buriya nazo zirumva, kuko inzuki nazo ziri mu bintu. Inzuki urazibwira zikumva, inzuki urazihamagara zikaza. Ushobora nko gufata nk'umutiba warangiza ugatwikiramo ibisheshe by'inzuki, warangiza ugafata agashinge, ibisheshe by'inzuki, ugafata n'ibisheshe n'amabyi y'inka yumye, warangiza ugatwikira mu mutiba, ubundi ukavugiriza, wajya kubona ukabona inzuki ziraje. Unafite n'ikinyagu cy'ubuki, inzuki uravugiriza zikaza zirukanka. Ni ukuvuga ngo inzuki zirihumuriza zikumva, kandi noneho n'inzuki nazo urazituma zikabasha kukumvira, kubera ko inzuki zo zigira amatwi. Iyo ukoresheje iriya miti ukayivanga n'akantu wakuye ku ipikipiki, buriya n'uzajya ugura ipikipiki ujye ugira nk'akuma kayivuyeho ugasigarane mu rugo. Hari ukuntu uba wagiye ku isoko ukigurira moto yawe, iyo moto yawe wamara kuyigura ukareba nk'akantu ko kuri moto ukakavunguraho, wavunguraho nk'agakusi gatoya, wavunguraho nk'akantu k'akuma ukakamanyuraho, cyangwa se wafata nk'akantu waguranye n'iyo moto wenda ugakuraho akantu k'agatara nako ukamanyuraho gato. Ako kantu kakabika ahantu mu rugo, uteganya ko ya moto niramuka ibuze, ako kantu wakuye kuri moto uzagakoresha kugira ngo moto yawe igaruke. Nibyo rero abantu benshi cyane bakunze kubikora iyo moto yabo yabuze, bagira ngo ibe yagaruka, kandi noneho aho yaba igeze bayizingira aho ngaho, ku buryo iyo moto nta hantu ishobora kuburira. Abantu benshi rero bajya bakoresha imiti igiye itandukanye, ariko iriya miti nababwiye hejuru, iyo uyikoresheje moto urayizinga, kandi mu gihe gitoya moto ikagaruka. Niyo mpamvu rero hari abasaza bamwe na bamwe b'abavuzi ba kinyarwanda bajya babasha kuzinga moto nk'iyi ngiyi ikagaruka. Hari bamwe nzi ushobora guhamagara bakaba bagufasha iyi moto yawe ikongera, niba hari nka moto bagutwaye cyangwa se hari ikindi kintu bagutwaye ariko ukaba ufite igikoresho cyayo gitoya, ari nka moto barayigutwaye, hari umuvuzi gakondo nakurangira wagufasha iyi moto yawe ikabasha kuba yagaruka. Nka nimero ushobora kumusangaho, hari nimero ya 0789692956, nimero ya 0789692956. Iyi nimero wayimusangaho. Hari n'indi nimero ya Tigo akoresha 073348 06625, 07348080
66625, cyangwa se ukaba wanamusaba no kuri 0722509510. Rero abantu benshi cyane bakunze kubura moto bakabyihorera, ariko moto yawe yabuze ushobora kuyizinga ku buryo itongera kugenda. Ushobora kohereza inzuki zikagenda zikakuzanira iyo moto yawe. Ni ibintu byoroshye cyane. Abenshi bakoresha inzuki, hari n'abakoresha inzoka. Inzoka ukayohereza ari nka moto yawe wabuze, ikagenda ikakuzanira moto yawe. Uyu musaza rero mbabwiye nimero ze, afite indwara nyinshi cyane avura. Avura indwara z'amarozi, indwara z'amarozi y'amategano, amahuherano, amaryano, avura uburemba, avura ubugumba. Nimero ze nazibahaye, izo mwanditse. Muganga rero wanamubona kuri izo nimero akabasha kugufasha nko ku kibazo kijyanye n'ibijyanye na akazi, niba katagenda neza, umuti w'akazi, umuti w'imikorere, atanga n'umuti w'amavangingo, atanga n'umuti w'ubucuruzi, atanga umuti ugaruza ibyibwe, anatanga n'umuti w'urukundo, atanga umuti w'ubucuruzi, atanga umuti akazi n'imikorere na bizinesi bigasubira ku murongo. Uyu muganga rero afite ibintu byinshi cyane agenda akora bigiye bitandukanye, wamufasha. Yaguha umuti ku buryo akazi, imikorere bigenda neza kandi bikongera bigasubira ku murongo. Ubwo rero muganga wambwira nkagira nkazamukwita mukugezaho akagufasha ku bintu byinshi bigiye bitandukanye. Ubwo rero sinzi rero niba hari ikintu ukeneye nko kuri muganga, nzamukubarize. Niba ushaka umuti w'ubucuruzi, agira umuti uzana abakiriya mu bucuruzi, agira umuti uzingura ibibanza n'amazu byazinzwe, agira umuti uguhuza n'uwawe mwatandukanye, afata umujura, afata umucuraguzi, afata umurozi, arashika, araragura, akuraho ibintu by'inyatsi, ibintu by'imikoshi. Muganga rero afite ibintu byinshi cyane agenda akora bigiye bitandukanye, kuko anatanga n'umuti utuma uzamurwa mu ntera. Atanga n'umuti w'urubyaro, atanga umuti uvura uburemba n'ubugumba, atanga n'umuti ukuza igitsina kikaba kinini mu burebure no mu bugari, atanga umuti ugatera akabariro igihe kirekire. Uyu muganga rero yagufasha akagira akaba yabigufashamo. Rero muganga yabigukorera akaguha uwo muti kandi ukabasha kugira neza, ukabasha gutera neza akabariro.